n'ibintu yasa nkuru yari yanateguye urumva nge twahoranye twari twahoranye umugabo yanamperekeje ngeza mu rugo urumva nawe ko muganize intere byiza ahubwo ya ngusubire ugambire kwica umuntu wabireka bindi ukigera imatare ejo bugakimuzinye washize ibyo byinshi twari tumaze kubivugana mukayenge kumva mu gitondo bati baze kwisha umugore ibintu birashobera Ni inkuru y'umugabo witwa Boss gutuye muri santere ya Rwagitima bivugwa ko ngo yashatse kwica umugore wakoresheje ferabeto ndetse bikanavugwa ko ngo yarasanzwe abyigamba ko uyu mugore wazamwica dore ko nabamwe mu baturanyi buru rugo bavuga ko ngo muri uru rugo hahoraga amakimbirane Nge nabimenye mu gitondo gusa bari basanzwe babana no ku mugore banahaciye batongana mu gitondo nibwo twabashije kumenya ko yamukubise ngo yamukubise ferabeto yamukubise ferabeto mu mutwe twumva ngari mu bitaro gusa ninjoro nahanyuze batongana umugore ari kuvuga ati murayo mubyumva ko ari kuvuga ko ari bunyica ibindi tubimenya mu gitondo amwe mu makuru twaje guhabwa n'umwe mu bigeze kuba muri uru rugo yadutangarije ko amakimbirane yabo yaramaze igihe ndetse ngo yanaturukaga ku buraya uyu mugore yashinzaga umugabo we umugore yitwa Uwamahoro nge nabaye nyine kubera ubuzima nari mbayemo umugore arambwira ati ngwino tujye twibanira ndahaba nyine afite abana bangana n'uyu wanjye ariko ibintu bapfaga ni umukobwa ngo w'indaya ye niba byakundaga gupfira nubwo nibyo bapfuye niko numva ko nyine mu bisanzwe babanaga n'ubundi batongana bapfuwe umukobwa ibiki n'ibiki bakarwana naga ari ubwa mbere barwanaga yego bagakiranuka ariko ibyo byo kumukubita ibyo bikomeye ntabwo byazagamo ni indaya ye nyine yo yavagayo yazaga gahondagura uwo babyaranye vuba Mukuka gake uyu mugore wari wamaze gukubitwa ferabeto mu mutwe ndetse yavunwe n'ukuboko n'umugabo we aho yarari mu bitaro twabashije kuvugana nawe gusa nawe dutangariza ko amakimbirane yabaturuka ku buharike akorerwa n'uyu mugabo we ndetse akavuga ko aramutse agize imana akava muri ibi bitaro ngo atakongera kubana n'uyu mugabo washakaga kumuvutsa ubuzima mu bitaro ikizikuru ndimo mushingurira ena kingishiraga ferabeto nayo ikomeza mu rugo ahita yinyaka ahita yirukanka na nyine kubera imbaraga neza abagore bahita yica mu mutwe no ku maboko ya kuvuga ku kuboko jyewe gusaba imana ngo nyire ubundi nasatsatsa nari indaya ikumva imana iramutimaye ubuzima nakora ibyanjye nawe agakunze hari n'ikibanza twari twaraguranye ngo n'icy'abana ubwo imana yamfashamo ubuzima zasirasira abana bakasakirwamo neza Ubuyobozi bw'uyu murenge wa Rugarama batangaza ko uyu Bosco yamaze gutabwa muri yombi ndetse n'uyu mudamu akaba ari mu bitaro ari kwitabwaho ndetse baboneraho no gutanga ubutumwa mu baturage muri rusange ibi ni byagarutseho n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rugarama Gisagara Edite Ntabwo umudamu yitabye Imana twakoze intervention umudamu yajyanywe kwa muganga Bosco ari hano mu maboko ya polisi n'ibindi biramukurikirana Bosco yafashwe ari mu maboko y'ubugenzacyaha arimo kumukurikirana yamukomerekeje uyu munsi icyo dusaba abaturage cyangwa se babana mbere yo kujya okay bashobora gukimbirana ariko gukimbirana kugira ngo bakomeretsanye ntabwo ari umuti w'ibibazo tubanza kubasobanurira itegeko ry'umuryango icya mbere abashakanye bafite uburenganzira bungana ku rugo rwabo icya kabiri bose bafite inshingano zingana icya gatatu rero kugira ngo abantu barinde bageraho bateshanye ubuzima biyambaza inzego zikabagira inama byananirana bagatandukana mu ituze amakimbirane ashingiye ku buharike ku mitungo ndetse no ku businzi ni kimwe mu bibazo bikomeje kugaragara hagati mu bashakanye nk'ikibazo kiremereye umunsi ku wundi umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Uyu mugabo ugendana umuhoro ndetse akazinduka wutyaza abwira abaturanyi be ngo ko azabatema bose akabica yitwa Munyemana atuye mu mudugudu wa Mugeyo akagari ka Mbandazi mu murenge wa Rusororo urugero ni nk'uyu muturage witwa Mushima Nkuyu Angelique avuga ko we nabo mu muryango we ndetse n'undi ngo waruzwe ukazina ka Rukaranga uyu muturage abashakishiriza hasi hejuru yitwa Munyemana turaturanya atembere y'iwanje gutya ku irembo n'ubuyobozi inzego zihabanze zose zirabizi aramuka afata yicaye mu gitondo cya karacyaza umuhoro abafite umuhoro araduhiga ahiga umuryango wanjye ahiga njyewe na mama
n'umuryango wanje wose n'abaturage barabizi dore bari hano babisobanura ahora yicaye gutya arazinduka mu cyakarakamba risomaga cyazo muhora te nzabica ati mushima nkwe nzakwica hari mukure wigeze kugira ikibazo agirana ikibazo na mugi n'umuturanye baramufunga bamufunze baramukatira aturutse gereza inzego zo kuri gereza ziramwica zimwisha aravuga ngo ubwo nitwe twamwisha bavuga ko ari ngiyewe n'undi muyobozi witwa ntibakunze France nikirabura nawe ni yari roko defense ni ushinzwe umutekano muri mudugudu icyo giye twa tukiro ko defense tugikora akazi ko umutekano police iraza tujyana n'uwo mugabo nsenge imana ariko uwo muhungu munyemana avuga ko aritwe twishe uwo mukuru we kandi yaguye kuri gereza avuga ko kandi ahora yiteguye urupfu kuko uyu mugabo ngo buri gitondo ngo amugezeho ubutumwa bw'uko ngo isaha ku isaha ngazamwica n'urupfu n'ubundi nirwo n'ubungubu n'urupfu ariko mudufashe turi ntubari hafi aha ngaha hirya aha ahora n'umuhoro abaturage nimba mbeshya ngaba barahari babivuge nawe ninjye asigaje kuzica njyewe na mama wanjye muri umuryango wanjye n'uwo mugabo witwa ntibakunze kuranzene ngo kandi we ni namuramo Nyamara kandi ngo ubuyobozi bw'ibanze ngo bwagiye bukora raporo bakazigeza kuba bishinzwe ariko nyamara ngo uyu muturage ngo nta kintu na kimwe bigeze bamukoraho ko ejo no ashobora kuzagira gutya uwo muhora agendana no mu gasantera awugendana ariko inzego z'ubuyobozi zirabizi twagwiriye uyu mudaso Robert yatanze raporo inzego z'ibanze barandika raporo barayijyana no kuri polisi ahubwo ikibazo nuko adafatwa umwe mu babyeyi nabo bazi iby'iki kibazo nawe abishimangira muri ubu buryo bwinshi cyane kuko ni umusore agufuza n'ubuki wahitupfa oya nta urubwo mara rugira ukumva nimo abiteteza byo ubwira mudamu avuze umuryango wabo byo yawishyizemo cyane twabasabiraga yuko ubuyobozi bwamufata ubwo umunyamakuru wa BTN TV yerekezaga aho uyu mugabo witwa Munyemana atuye abaturage bamubwiye ko ngo niba afite ubwenge ashobora kureka kujya uko ashobora kugerayo akaba yahasiga ubuzima ku ruhande rw'umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Rusororo madame Umuhoza rwa Bukumba Mado ku murongo wa telefone yadutangarije ko iby'iki kibazo atarabizi kuko ari mushya muri uyu murenge ngo ariko agiye kuba yagikurikirana mufashije none umwana amazina yombi niba ari mu giturage hariya kuko kumubona biroroshye ntabwo twamubura niba kirimo none wenda tukagenda kureba kuri tukakora investigation na police aha kandi ukomeje kugerageza kubaza abandi baturage amakuru y'uyu munyemana bose birukanyira kure kubera kumutinya aho baba bavuga ko badashaka ko ubuzima bwabo bujya mu kaga so uyu muryango kandi uvugwa ko awuhiga gusa kuko uyu mugabo ngo no mu kabari rwagati ndetse no mu masantere yo mu duce tumwe na tumwe muri aka gace ngo hose abagenda afitemo umuhora w'uzunguza bakibaza impamvu ubuyobozi budakurikirana uyu munyemana Nje ndi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Ibazo nta mazi dufite tunywagaga n'umuntu ari kubonaga ari gutemba N'abaturage bo mu kagari ka Gasizi mu murenge wa Jenda wa karere ka Nyabihu bavuga ku kibazo gikomeye bahanganye nacyo cyo kuba muri aka kagari kabo nta mazi meza arahagezwa ibingo bigatuma bavuma amazi mabi yo muri ruhurura aturuka mu birunga akabagiraho ingaruka kuko ngabateza uburwayi bagahora kwa muganga Ingaruka inarazaga tukanaje kwa muganga n'uzi twanywa amazi mabi kubera inzoka tukabaho niwe tuvoma Mbese amazi garabuze muri rusange uko kano kagari kose nta muntu ufite amazi n'umwe ngo muvomanye iruhurura niyo tuvoma kandi urezi abantu usanga bagwaye inzoka ibicurane mbese indwara nyinshi zitandukanye turwara indwara zitandukanye bitewe no kunywa amazi mabi muyakura he turakura muno muzi niyo tuvomba twese twabuze amazi ingaruka tugira ni uko nyine abana barwara buri munsi tukajya kwa muganga tugiye kwivuza bitewe ko tunywa amazi mabi ikibazo cy'amazi nta mazi meza dufite iyo uruhura tuyivamo mu gitondo mukayamaze iki ayacura tukayamwa ubwo uri kumva ko twari dukeneye amazi meza kugira ngo natwe tubone uko twabaho neza aba baturage barasaba ubuyobozi ko nubwo bwabazirikana bukabagezaho amazi meza kugira ngo bareke gukomeza kuvoma ayo mazi mabi yo muri ruhurura ava mu birunga abateza uburwayi tubwiye gutabagwa dusaba ubuvugizi bakaduha amazi bakayakikiza kuri iyi mihanda yose ikifuzo cyacu ni uko mwadukora ubuvugizi bakaduha amazi meza ngo n'abanyarwanda twagira iterambere buri wese akagira ubuzima bwiza umuyobozi w'akarere ka Nyabihu madame Mukandayisenga Antoinette aravuga ko iki kibazo cy'amazi adahagije muri aka gace gihari koko gusa ngo hari umushinga uriho kandi watangiye ugamije kuhageza amazi meza icyo nabanza kuvuga ni cyuko amazi ayahari ni makeya ariko tukaba dufite gahunda yo kugezayo amazi hariya
kubera yuko hari ya hari ni mu butaka bw'amakoro hari umurenge wa Mukamira agenda bigogwe ndetse nakabatwa hariyo gahunda dufitanye na wasake binyuze muri proje ya Volcano Bell yo gukira amazi muri iyo mirenge yose aho ngaho rero nkabamvuga yuko abaturage baho bashonje bahishiwe kubera yuko n'ibikorwa bijyanye na expropriation kubarira ingurane abantu iyo mirimo yaratangiye inyigo yararangiye numva ibyo ngibyo ni igisubizo kuri bo kandi natwe twese turabizi ko ibice by'amakoro ubundi bijya bigorana ku kibazo cy'amazi ariko iyo urebye ko ari ibintu wasake ifite ndetse n'iyo proje ya Volcano Delta numva ikiriho nababwira nuko nk'uko gahunda dufite ariko 2024 amazi azaba yageze hose akwiriye kuba ari kwabitwara muri uwo murongo ko tugiye mu nama zitandukanye tujya tubibabwira nababwira ko iyo gahunda irahari kandi izakemura ibibazo byari biri muri biriya bice byose bitewe n'uburyo iki kibazo cyo kuba nta mazi meza abarizwa muri aka gace bigatuma abakoresha amazi bavoma muri ruhurura iva mu birunga aba baturage barasaba bakomeje ko nabo batekerezwaho bakegerezwa amazi meza naho ubundi ngo bitabaye ibyo uburwayi baterwa no gukoresha amazi mabi bwakomeza kuba karande ku buzima bw'abatuye muri aka gace. Gaston Nirembere, BTN TV.